The benefits of the resurrection of Jesus Christ. So nizeye nyungure. Oh, aracyariho Yesu, aracyariho. Aracyariho Yesu, aracyariho. Urupfu nirwamugeranya, aracyariho. Kanza bigama, ora aracyariho. Abaririmbyi bamaze kwivuga neza nako natwe twaviramaho. Shima Imana cyane ku mugoroba nk'uyu duhaye tuganira ijambo ryayo. Shimiye ubuyobozi bw'itorero kuduha na mwanya ngo tuvuge ijambo ryayo. Haleluya. Rero nimugira ikibazo cy'iminota ntabwo njya nkoresha myinshi. Shima Imana ku niba yiriwe iturinda aho tuba twiriwe tugenda hose. Imbabazi zayo. Ijambo ry'Imana maze iminsi numva bavuga ngo hari abantu bashima Imana ko ngo bakiza agisida y'imodoka gusa. Ako ntabwo iryo ari ryo shimwe gusa. Ikintu cya mbere dukwiye gushimira Imana nuko yaturemye. Yonyine gusa. Uwo mwigisha yaravuze ngo kubera ikitakugize ikinyugunyugu ngo wari kwirwa uhora ujye ufurayinga gusa. Ariko Imana yaduhaye agaciro. Haleluya. So dushimiye Imana ku bw'ibyo ngibyo kubashyitse ndababa Gabriel tugiye kuganira ijambo ry'Imana ariko reka tubanze dusenge. Mana turarushimye ushobora byose, ushimye ko ijambo ryawe ari rikuru, ushimye ko ijambo ryawe rifite ubushobozi bwinshi, rifite imbaraga nyinshi, ndetse ntabwo twavuga nk'abana b'abantu, ariko turagushimiye ko umwanya nk'uyu duhaye kuvuga neza ushoboze tukuvuge tukuvugishijwe nawe kuko ariko kwiza. Mu izina ryawe Yesu usabe twizere urakoze. Amen. Mana ibahe umugisha kuza kumva ijambo ry'Imana. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Haleluya. The benefits of the resurrection of Jesus Christ. So nizeye nyungu rero. Abantu benshi simuzi ko tugiye kujya muri Pasika. Abantu benshi bazi ko Pasika abenshi bayifata nk'umunsi sinzi. Ariko tugiye kureba inyungu z'umuzuko wa nde? Wa Yesu Kristo. Se no kubera iki Yesu yazutse cyangwa se yaravutse arazuka, nizihe nyungu zabyo? Aracyariho Yesu, aracyariho. Aracyariho Yesu, aracyariho. Upfu nirwamugeranya, aracyariho. Kanza bigaba amahoro, aracyariho. Urupfu nirwamugeranya, aracyariho. Oh, aracyariho Yesu, aracyariho. Aracyariho Yesu, aracyariho. Urupfu nirwamugeranya, aracyariho. Kanza bigama, ora aracyariho. Abanyeshuri iyo bari kwiga wa Newton, ba Einstein,
nabize za business biga ba masro ba masro tuba celebra kandi batakiriho ako Yesu haleluya aracyariho haleluya icyo ni cyambere tujye gusoma ijambo ry'Imana ri muri Abakorinto ba mbere ibice 15 murongo wa 12 kugeza kuri 20 Abakorinto ba mbere ibice 15 murongo wa 12 kugeza kuri 20 musome muri Bible mufite kugira ngo ataza kugira nabonye indi mezi zitandukanye ako ni musome muri Bible mufite kugira ngo tukumve Abakorinto ba mbere ibice 15 murongo wa 12 kugeza kuri 20 No kwizera kwanyu no kubusa natwe twoba tubonetse ko turi abashingira Imana inaye ikinyoma kuko twayishingiye inaye uko yazuye Kristo uwo itazuye namba abapfuye batazuka asangwa abapfuye batazuka na Kristo ntarakazuka ariko asangwa Kristo atazutse ukwizera kwanyu ni ukubusa muracyari mu byaha byanyu kandi asangwa bimeze bityo n'abasinziriye muri Kristo barayogeye asangwa muri ubugingo bwonyine ari twizigira Kristo turusha abandi bantu bose kuba abagowe ariko noneho Kristo yarazutse mu bapfuye niwe yatanguriye abasinziriye Mane gumugisha mwinshi. Haleluya. Tujye kureba ibintu bigera muri bine. Impamvu ni ibihe bintu bine byari kuba iyo Yesu ataza kuzuka. Haleluya. Amen. Tujye kurebera hamwe ibintu bine. Abanditsi cyangwa se abahanga turafatira kuri reference. Ari ministry bita In Touch Ministries. Bagerageje kuvuga ibintu bine byari kuba. Haleluya. Iyo Yesu aza kuba atarazutse namwe nk'abakristo nimugerageze mwibaze ubundi byari kugenda gute ukumubona turi mu rusengero iyo Yesu n'ibintu byose byanditswe muri Bibiliya iyo ataza kuza kuzuka byari kugenda gute haleluya amen icya mbere baravuze kubera ko Imana ariyo yahamije Yesu ikemera n'igitambo cye no kuvuga ngo bari kuvuga ngo nta fondasiyo yo kubabarirwa kwari kuba dufite haleluya no kuvuga ngo iyo Yesu ataza kuzuka nta base cyangwa se nta fondasiyo yo kubabarirwa ibicumuro byacu yari ihari numva twari kwisubirira nge numva hari kujya babarirwa abakira gusa kubera ko niyo bari kubona ibitambo haleluya amen kubera ko niyo bagerageje kuvuga ngo inuma y'inungura iriya numa nayo kwifata ngo ntabwo byabaga byoroshye abantu batazi kwiruka murabyumva kandi se tuvuze n'inuma tugiye kuvuga ngo byari bikomeye ariko turashimira Imana ko yazanye Yesu no kuvuga ngo Yesu ataza kuza kuzuka no kuvuga ngo nta base yo kubarirwa ibyaha byacu twari kubona twari kuguma mu buzima buraho gusa haleluya icya kabiri baravuze ngo nta byiringiro twari kuba dufite nyuma yo gupfa haleluya kubera ko twari gucirwaho iteka no kuvuga ngo Yesu ataza kuzuka abizera bose abakristo bose nta byiringiro twari kuzagira ko na nyuma y'urupfu tuzabaho kuko urumva Imana yaramuhamije iramuzana ku isi kugira ngo napfa akazuka abantu bose bizeye igihe bazapfa bazizere ko bazajya mu bwami bwo mu ijuru amen ikindi cya gatatu baravuze ngo kwizera kwacu kwari kuba yuzirese no kuvuga ngo kwizera kwacu nta mumaro kwari kugira haleluya iyo Yesu aza kuba atarazutse kwizera kwacu nta mumaro kwari kugira ngo nta gospel yari kwigishwa nkuko ndyari kuba bikomeye kumubona twaje hano turi kubyina turi kuvuga ngo Yesu aracyariho no kuvuga ngo iyo Yesu ataza kuza kuzuka
nta gospel kurumva ibintu byose bari kuba barahanuye byari kuba bihindutse kari ibinyoma haleluya urumva nabahanuzi bagerageje guhanura urumva ba Yesaya bahanuye Yesu byari kwitwa ko bahanuye ibinyoma urumva ngo iyo Yesu ataza kuza kuzuka kwizera kwacu kuba kwarabaye uzirese rero niyo mpamvu nuhura n'umuntu akajya kubwira ngo tujye dufata nk'urugero hari abantu benshi batemera ko Yesu ari umuntu wazanywe n'Imana cyangwa se ari umwana w'Imana nk'abantu bize Egyptian revolution evolution y'Egypt muzi ko twatubwiye ko ari imyaka myinshi niba twemera ko revolution y'aba Egypt yabaye kandi mukaba muzi ko ari abantu bagiye batangira mathematics ibintu bya irrigation system yo guhingira mu butayu muri Egypt nibyo byabaye ikindi tukaba twemera ko Egyptian revolution yabayeho nubura n'umuntu akavuga ngo Yesu ntiyabayeho ni ikibazo gikomeye cyane kubera ko evidence zose za Yesu zirahari Roma ariko urumva evidence zose zerekana ko Yesu yabayeho zirahari haleluya rero Yesu yataza kubaho byari kuba ibintu bikomeye ikintu cya kane cyari kuba iyo Yesu ataza kuzuka ngo yari kwitwa umubeshyi kubera ko ngo he predicted his resurrection urumva yavuze kuzuka kwe rero iyo biza kuba usenye ko bitari no kuba ntazuke yari kwitwa umubeshyi ibaze Yesu yitwa umubeshyi murumva ko ni ibintu byari bikomeye haleluya ntabwo byari byoroshye noneho nyuma yo kureba ibintu bine byari kuba iyo Yesu ataza kuza kuzuka reka turebere hamwe ibindi bintu by'inyungu zo kuba Yesu yarazutse hanyuma dusoze amen like the resurrection is evidence that Christianity is true nakuvuga ngo kuba Yesu yarazutse ni ibihamya byerekana ko ubukristo cyangwa se gukizwa n'iby'ukuri haleluya kuko urumva Yesu ntago amaze imyaka myinshi cyane imyaka 2000 ngayibaze muri Egypt ni imyaka babara myinshi cyane ariko ngo twari kujya duhura n'abantu batizera Yesu bakavuga ati none se ibintu mwizeye ni ibiki nakuvuga ngo rero inyungu za mbere inyungu ya mbere yo kuba Yesu yarazutse biduhereza evidence yuko ubukristo ari ukuri kuko abakorinto ba mbere 15:17 bavuze ngo kandi niba Kristo atazutse kwizera kwanyu ni kugira umumaro ahubwo muracyari mu byaha byanyu nakuvuga ngo iyo Yesu ataza kuzuka byari kuba ibintu bikomeye byaha byari kutwica twari kubona imbabazi nta evidence twari kuba dufite agakiza kacu twari kuba mu buzima bwa challenge bwa dayirema urujijo rukomeye inyungu ya kabiri yo kuba Yesu yarazutse byatumye tubona garanti y'ubugingo buhoraho haleluya abantu twese turi mu isi muzi ko ntago tuzayigumamo haleluya yenda iyo tubihuje na kondisi y'abantu babamo bajyaga bavuga ngo kera abantu bajyaga baririmba indirimbo ngo zaza ryari Yesu byaremwe biruhuke ariko ubu ngo ntago zikiririmbwa kubera ko abantu benshi tuba dushaka amaviza tuba dushaka nyine gukomeza kujya imbere ubu nta muntu wapfa kuririmba ngo uzaza ryari Yesu ngo ibyaremwe biruhuke ngo ibituye mu mazi ngo ibituye mu mashyamba ngo byose bitegereje ingoma y'amahoro kurumba twese dufite amasezerano haleluya kandi ni byiza ariko nazandirimbo batubwiye so ariko nukuri waba mu buzima bwiza waba mu buzima bubi mu kwitegura iherezo ryawe ariko nanone dufite ibyiringiro by'uko tuzabona ubugingo buhoraho tuzamika umubiri mushya nkuko Pawulo yavuze haleluya uyu mubiri ubora cyangwa si ingando yacu hari undi mubiri tuzambikwa mushyashya icyo ni icyizere uko usomye Yohana igice cya 11 murongo wa 25:26 ngo Yesu aramubwira ati ninge kuzuka n'ubugingo unyizera naho yaba yarapfuye azabaho kandi umuntu wese ukiriho unyizera ntazapfa iteka ryose mbese wizeye ibyo haleluya muzi kino gihe cya Lazaro Marita Maria Lazaro yari inshuti Yesu yari inshuti ya famiye haleluya noneho ngo igihe kiragera Lazaro aza kuza gupfa murabizi mwese kandi Yesu yarari ahantu Samuel noneho muzi uko byagenze Yesu bakamubwira ati inshuti yawe yapfuye Yesu arababwira ati yasinziriye
ako ngima usomye muri Yohana barakubwira ngo impamvu yari yabwiye ngo yasinziriye urumva ntago bari bahuje kwizera bo bambwiraga ko yapfuye ko akababwira ngo yasinziriye rero muziko ba Marita baje bakambwira ati bimeze gutya na gutya bakajya kubahoza ariko Yesu aravuga ati ninge kuzuka n'ubugingo unyizera naho yaba yarapfuye azabaho haleluya ku bantu b'abakristo nasomye rero ijambo ryo muri Yohana nsanga ngo hari ahantu Yesu yageze kuko abantu bari kurira byakomeye none ngo baramo nawe noneho ngatumbira mu ijuru muri Bible y'icyongereza baravuga ngo he troubled nkuvuga ngo yageze aho nawe agira gutinya urumva abantu bose baramurindiriye ngasengera umuntu azuke barambwiye ngo se utwizeye ariko nibi bintu hari ikintu wabikoraho ako ngo Yesu atumbira mu ijuru ahamagara Lazaro azararaza haleluya ikintu cya gatatu nyungu ya gatatu yo kuba umuzuko warabayeho like the resurrection motivates you to put away sin iyo dusomye mu Baroma ibice bitandatu murongo wa gatatu aravuga ngo ni muzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe nuko rero ku bw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo nkuko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese abari nako natwe tugendera mu bugingo bushya amen nukuvuga ngo umuzuko wa Yesu Kristo like utuma tutaba mu buzima bw'ibyaha haleluya nukuvuga ngo kuba Yesu yarabashije kudupfira akazuka bituma tutaba mu buzima bw'ibyaha kandi ngo twazukanye nawe twapfanye nawe ku bw'umubatizo muziko sande bazabatiza umuntu wese bazabatiza sinzi niba yaje hano azizere mu mutima ko apfanye na Kristo twebe kera tukibatizwa baratubwiye ngo umupfanye na Kristo ariko mugiye kuzukana nawe rero umuzuko wa Yesu ugomba kuguha motivation yuko twabatijwe ariko tukazukana nawe haleluya turi gusoza kuba Yesu yarazutse nibitwemeza ko ijambo ryose ryahanuwe ari ryukuri nibitwemeza ko Bibiliya ari ukuri kubera ko nimwibaze yo Yesu aza kuba atazutse ibintu byose byanditswe muri Bibiliya ibintu byose bamuvuzeho byari kuba Bibiliya yari kuba igitabo nk'ikindi twari kujya tujya muri library tugasoma bayi kuyishyira no muri library tukayisoma nk'ibindi bitabo haleluya ariko kuba Yesu byonyine yarazutse nikerekana ko Bible ari ukuri abantu batinya kugenda na Bible umvisha ko Bible ari ukuri iyi reference nayo ikuye kuri kuba bita Grace Evangelist Society ama reference rero iki gitabo cyari kuba ibitabo bisanzwe twari kujya muri library tukajya kujya tubisoma tukagera tukabyibagirwa haleluya ntabwo tuvuze kuyigendana gutya physically no kuyigendana mu mutima kuko abantu benshi tugendana izi Bible usanga ari ibintu biba bikomeye ari ejo nandi kureba kuri YouTube umuntu atera comment mu murokore bari barahemukiye aravuga ngo ngise nashaka umugabo wo mu murokore none rero mbyibaza uyu munsi kugira umuntu ajye kwandika kuri comment avuge ngo ngewe sinashaka umugabo w'umukristo cyangwa umurokore urumva akaba Kristo araho twiye hara ni navuga ko batunyujijemo ijisho tugomba kugerageza kongera kwibuka urupfu rwa Kristo tukongera tugapfa ku byaha kugira ngo tuzabone ubugingo buhoraho haleluya ni ukuvuga ngo ku cyumweru yenda bazadusobanurira pasika neza ariko ntituzagajye dufata pasika nk'umunsi mu Bugande ho nabonaga pasika mu munsi ubukomeye baraserebura ibintu bigakomera ariko ntituzafate pasika nko guserebura ku bundi buryo ahubwo tuzatekereza ku gakiza kacu twahawe umwami Yesu Kristo haleluya dushimiye Imana ko ibyaha byacu twabonye ahantu nucumura hari evidence yuko wababarirwa kuko ibintu byose byanditswe ni by'ukuri jambo ry'Imana ntabwo umuntu yarivuga nk'uko riba rimeze ariko turashimira Imana ko tugerageje kurivuga amen Imana turagushimiye ijambo ryawe ushoboje kuvuga agoroba nk'uyu nguyu ibi bintu byo kuzuka twe ntabwo nk'abana b'abantu twabyiyumvisha neza ariko umwuka wawe wera na evidence yawe muri Bible nukuri byakomeza kutugendamo nk'abakristo
ani itorero ryaturutse ani agakiza katurutse kubera ko utaza kuza kuzuka byari ku ibintu bikomeye hari kuba gutotezwa gukomeye hari kuba karengane gakomeye ku isi hari kuba ibintu bikomeye cyane ariko warakoze Imana kwasohoje isezerano ryawe kandi dufite amahoro ko wazutse twabifata nk'iminsi abantu bajya baserebura mu mwaka ngo wazutse ako twifuza ko buri munsi wajya mu buzima bwacu reka umuntu wese wasubiye inyuma yongera atekereze inkoni wakubiswe yongera atekereze ikamba ry'amahwa bakwambitse ubwo bagusuzuguraga bagira wari waravuze kuzaba umwami ako baragusuzugura kwambika ikamba ry'amahwa kugira ngo bagusuzugure barebe uwo mwami wari we ariko bibiri ravuga ngo ubwami bwawe ntabwo bwari ubwisi ubwami bwawe bwari ubwami bufuga ubwami bwo mu ijuru kandi buzahoraho haleluya turagushimiye ko watwitangiye ariko umuntu wese wasubiye inyuma yongera atekereze ko ibintu twajemo kagakiza twajemo nagaragakiza ko kubeshya nagakiza gafite evidence ariko umuntu wese ubifata nk'uko bisanzwe wongera umugaruke wongera umwibutse kuri Imana igishobora byose turagushimiye ku ijambo ryawe twarivuga nk'abana b'abantu ariko mu mitima yacu ikomeze ryaguke izina rya Yesu amen.